Sitade ni igikorwa remezo gishobora gukurura imbaga nyamwinshi, bose baba baje kureba amakipe y'abafana, bityo bikabahuriza ku masitade gufana amakipe yabo bakunda cyane, ndetse kikaba n'igikorwa iyo kibaye cyinshi mu gihugu gishobora gutuma igihugu gishobora kwakira ama event agiye atandukanye y'imikino cyangwa se ibitaramo by'abahanzi runaka, baje gukodesha amasitade kubera ubwiza bwayo, kubera imiterere, kubera ukuntu agezweho, bityo bigatuma abasha kwakira ama event menshi agiye atandukanye, agahuriza abantu benshi ndetse bakabasha kuza kwihera ijisho no kuryoherwa n'izo event zabereye muri ayo masitade. Nguhaye ikaze wowe ukurikiye The Real Shema TV. Nk'uko imibare igaragaza ko ku isi habarirwa sitade ziri hagati y'ibihumbi 50 ndetse n'ibihumbi 70. Ese utekereza ko ari ikihe gihugu gifite sitade nyinshi kuruta ibindi? Nguhaye ikaze kuri The Real Shema TV, utibagirwa gukora subscribe maze tubana mu bindi biganiro byashyiraho buri munsi. Turahera ku mwanya wa 10 tuzamuka kugera ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 10 turahasanga Ubuyapani bufite stade zigera kuri 900. Ku mwanya wa 9 turasanga igihugu cya Canada gifite stade zibarirwa mu gihumbi. Ku mwanya wa 8 turasanga Espagne ifite stade 1200. Ku mwanya wa 7 turasanga Ubutaliyani bufite stade zigera mu 1400. Ku mwanya wa 6 turasanga Australia ifite stade zigera ku 1500. Nkibutsa gukora subscribe utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi dushyiraho, mbere yuko tuvuga ibihugu bifite stade nyinshi kuruta ibindi. Ku mwanya wa 5 turasanga igihugu cy'Ubufaransa gifite stade zigera mu 1600. Ku mwanya wa 4 turahasanga Ubudage bufite stade zigera ku 1800. Ku mwanya wa 3 turasanga Ubwongereza aho bufite stade zigera mu 2000. Ku mwanya wa 2 turasanga Brazil ifite stade zigera ku 3000. Igihugu dusanga nacyo gifite stade nyinshi ku mwanya wa mbere ni igihugu cya United States of America, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho gifite stade zigera ku 9,000. Gushimiye wowe wari ukurikiye The Real Shema TV, nkibutsa gukora subscribe ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Murakoze.